turahari ariko ntituhazi, turababona ariko ntitubazi. Uramutse ubajije abantu iki kibazo, ese ni iki gikunzwe aka kanya muri iyi si, gifite benshi bagikunze, umubare munini ari abagikoresha inshuro nyinshi. Iki kibazo benshi abafilozofi n'abandi bafite amashuri yo hejuru batsindwa, benshi babona zeru, ariko ubashije kugisubiza buri wese yabona ari ikibazo cyari cyoroshye kitari kure ye, afite mu ntoki. Ikoranabuhanga, imbuga nkoranyambaga, social media, ibyo birakunzwe cyane. Aka kanya ndimo nkora iki kiganiro hari benshi cyane bazihugiyeho, bamwe nta mumaro zibafitiye, abandi bari kwinjiza amamiliyoni atunga imiryango yabo, abandi bari gusahura ibyagatunze imiryango yabo bakazikoresha, ntacyo zirabafasha, ngo barakeneye kwishima, ariko rimwe na rimwe zituma birirwana umunabi mu kazi ntigakorwe neza. Benshi baba bategereje ko ibyamamare bishyiraho ibihangano byabo. Kuri njye ino video yanjye nabayitegereje, benshi ntibanayiteze, benshi ntibanifuza kuyireba. Ibyo bose bitwaza telefoni niyo iborohereza kuba bakoresha za mbuga nkoranyambaga aho bari igihe cyose mu gihe babishakiye. Benshi baba bafite na interineti bakoresha, babaye nk'abacakara bakorera ababosi baba batabahemba, ahubwo babanyaga n'utwo bafite. Izo mbuga zarababase, bamwe bafite amahirwe menshi yo kuba baburara aho imiryango yabo bakaburara, ariko ntibabure interineti bakoresha. Bamwe bazakubeshya ko bakurikiye amakuru, bashaka kumenya amakuru ya buri munsi, ariko abenshi nta mumaro bagirira. Abenshi ni ibibapfira ubusa, barabyumva mu matwi yabo ariko ntibagire icyo babikoza, bigasohokera mu yandi. Social media ifite umumaro munini, yinjiza amamiliyoni y'amafaranga, ibi akayinjiriza ibihugu, abantu ku giti cyabo, ariko abenshi ibatwara ayakabatunze. Wibuke kuma na karayike. Ciao.